Ubwo rero wari uzi ko utari bugaruke? Hmm? Wari uzi ko utari bugaruke? Ngwino hano, igira hino, ngwino. Ese ubu wari ugiye he? Nta n'isoni igiye ndirirwa niruka ndwana kugira ngo dutere imbere, mvunika amanywa nijoro, ariko wowe ntuzi icyakuzanye, ntabwo uzi inshingano zawe. Igira hino. None se kuko Eh, ubu urumva ufite n'icyo kuvuga wowe? Genda kubaza inshingano, njye siko nkora inshingano zanjye, kuki wowe udashobora gukora izawe? Nzi ko Mbwira, niki kibigutera? Nzi ko nari naniwe kukubwira ko nameze neza, ntabwo ushaka kunyumva. Njye njyewe niko, eh, njyewe uranyumva ako ufite ikihe kibazo ubundi? Ni ikihe kibazo ufite? Niko njye nzakwice, nzakwice, ndeba amaso, nzakwice, nzakwice wowe ni Bashiri numwe. Ufite ikihe kibazo? Inshingano, niko, inshingano zawe urazizi? Urazizi cyangwa ntazo uzi? Niko none si nkavuge kabiri, sibyo? Ujya mvuga rimwe ujye wumva kabiri, sibyo? Urabyumva neza? Dore uko gasa. Niko nzakwica wowe. Ariko ubundi ufitiye ikibazo wowe ubundi? Eh, ufitiye ikibazo? Ubu nzatumiza iwanyu bose mbabwire ibibazo ufite hano? Oya. Ubundi igihe nawe dupfana iki? Genda iki cyawe? Umugabo wanjye. None se kuki tuzuza inshingano zawe? Eh, eh, njye mvuga rimwe wumve kabiri, sibyo? Guhera uyu munsi. Ubundi we nagushatsemo iki wundi? Ubundi nagushatsemo iki wowe? Eh, uzi abakobwa hano hanze n'abagore bashakaga ukuntu banganaga kandi bazi inshingano zabo, ubundi we nagushatsemo iki? Reka nkubwire, ntugakomeze kunzamura isukari, sibyo? Uranyumva neza? Njye mvuga rimwe, navuze njye mvuga rimwe wumva kangahe? Njye mvuga rimwe wumva kangahe? Rimwe. Ariko ubundi ufite iki kibazo mu mutwe wawe? Ubundi uruzuye wowe? Oya, meze neza, ariko byibuze nawe ukwiriye kubizi. Ahangaha ni njyewe uteka, ni njyewe woza ibyombo, ni njyewe ukoropa, ni njyewe ugaburira iriya mbwa. Ubundi ko dufite ubushobozi, wazashatse umukozi nawe uzajya umfasha. Ariko ubundi uruzuye? Mbwira, ishoboye ikibyo? Umukozi w'iki se? Hano haba iyihe mirimo ubundi se? Wagakoze iki? Ushaka kujya wiga wicaye? Ubu se ko njye nirirwa nirukanka? None se Ngaho mbwira ikintu ushoboye wowe. Kubyuka watetse, aha haba iki? Hari iyihe mirimo hano? Koza ibyombo, gukoropa, kumesa, ibintu byose ni njyewe ubikora. None no mu buriri ngo Nk'uko mu buriri nta kintu ushoboye, n'ibindi byose nta kintu ushoboye koko. Kuko simba nta Wagize basi. Basi Reka nkubwire, uzi ikintu njye nzakwica umunsi umwe. Oya. Urumva? Ndakwinginze, mbabarira. Wowe urabona uri uko wirirwa wowe? Wowe ndeba hano, ndeba mu maso, ndeba mu maso, urabona uri uko wirirwa wowe? Basi wajya ungirira. Wowe se ubwawe uribabarira byibuze? Ungirira nimwe bazi ko ureba n'ukuntu ungana. Uba ushaka kunkoresha iriya mirimo yo mu gitanda, uko ubitekereje kose ubona izo mbaraga. None ushinzwe iki se? Waje mu iki hano? Waje gukora iki hano? Waje gukora iki? Umugore, ariko ntabwo Ceceka! Uzi ikintu njye nkubone mu cyumba mu kanya, mu minota mike cyane nkubone mu cyumba, urumva? Ningutangaye urabubona. Ariko Mana, nk'uko ureberera abandi bantu, Mana nanjye wandebera.